cyane kandi nabyo biri ngombwa kubera kwiduhura nabo cyane murarebana nanjye nabitegerezaga cyane burana barebaga nkabonyeza mijisho n'amandi we byari ibintu rero byiza sana kuba umuntu akora indirimbo umuntu akayikorera umupira akayizana mu gitaramo bigaragaza urukundo pe
Because you see, the pretty is not enough. That's how we move on. Hey!
be honest, my baby. Inside my heart, you've been searching. You find a man that is willing to bend your blood. Shorty Benize. Shorty Benize. Primus. Primus. Somebody say, woohoo. Hey. I'm going to get a piece of the way. Yeah.
Oya promosiyo za internet yabikemuye ahubwo ashobora kuba bacyumva imiziki nzahero ariko ubwo tumenye ko nyirakazi ari kenshi tugomba kuhitaho ko ni mu gihugu cyacu n'abantu bacu gusa banitabiriye banishimye gusa ugereranyije wenda na Ngoma cyangwa na Nyagatare urabona ko hari imitandukaniro harimo akana hanyuma ugiye mu bafana ukajya kubazenguruka ubona akenshi bari kukwitegereza cyane gusa gufana ubona nta deni barimo kuba waza kubataramira nabyo nyine biri mubi abiri mu mpamvu ubundi tuvuga ko bitagenze neza kuko iyo batakubona cyane iyo bakubonye barakwitegereza cyane kugira ngo wenda batinde mu miziki cyane gusa n'ubundi birangiye hayengera ngo mwabibonye abantu bishimye babyirinye baririmbye ariko ngewe ntago ariko mba numva bya numva twarenza hari umuhanzi mukuru hanyuma ibi bitaramo we nk'umuhanzi mukuru ubona biri gufasha icyo abahanzi muri rusange ni iki se bitari kubafasha bibahuza n'abafana bikabahuza n'itangazamakuru nk'amwe mwese
umuhanzi wese yakishimira kuba ari muri ibi bitaramo hanyuma Bruce Melody ukubutse I Kenya navuga ko uvuye muri tour ya media yawo kurikiza uko abafana babo bameze rero nta kidari bitaramo uzategura cyo gukora muri Kenya kugira ko batanga bifitanye indirimbo n'abanyakenya benshi ndabitekereza ndamipanga ariko aracyari kare cyane nibwo tukiza nta nubwo nigeze mbona umwanya wo gutanga nyere home turabitekereza ariko nibyo gupanga na team dukorana hanyuma mu Rwanda nta kidari mubona aho uri kwateganya muri ino minsi kugira ngo arwumve kandi nyirangije cyarumva hari kirangiye erega iyo nawe nabo burya tuba twahuye si impamvu yuko ari nyenge nyine gusa nabyo umuntu arabitekereza ariko iyo abonye izindi opportunities zaguza n'abantu kandi na business kabigenda neza nta mpamvu yo kutabikora Bruce Melody umufana kunagiye agapira kariho shagi ndetse nawe birakwereka iki kubafana birusize umuziki barawumva ahubwo ntitwaherukanaga bari bafite urukumbuzi rwo kutwitegereza cyane kandi nabyo biri ngombwa kubera ko iyo duhura nabo cyane murarebana nanjye nabitegerezaga cyane buriya nabarebaga nkabanyuzamo ijisho nkamani we byari ibintu rero byiza sana kuba umuntu akora indirimbo umuntu akayikorera umupira akayizana mu gitaramo bigaragaza urukundo pe rubavu biteka iki kandi urubavu se ntibabizi ubwo hari ikintu twababwira kirekerera urubavu ho barabizi urubavu barashyushye turabizi ko babiteguye cyane n'abantu bacu twakoranye ibitaramo byinshi cyane guhera muri za gumaguma n'ahandi ntekereza ko biteguye kandi bo n'abanyabirori abanyarubavu n'abanyamusanze ntabwo ari ibintu byo kubabwira pe turabazi hanyuma iyo foto yamaze kuza miliyoni eshatu mu byumweru bibiri nta ndirimbo twitaga indi vuba ryari vuba vuba nyine urebye ryari vuba vuba oya nta byari ryari ni vuba vuba urebye kuko ndacyari mu bitaramo hano ibintu biracyari byinshi ariko ndi kubipangana na team yanjye indirimbo turazifite nyinshi zinarangiye zinakura n'amavidarari ariko nyuma y'ibyumweru bibiri ntabwo nahita nsohora indi ndirimbo ntekereza ko nubwo iri kwihuta gutyo iri kwihuta mu karere ngira ngo umwana bibonye umunsi nashyiraga ama views yayo cyangwa se n'ama streams yayo hanze abantu benshi bari kwireba naho muri Kenya kurusha bo mu Rwanda ngo ndagira ngo nabi bacu babanze bakiyumvemo neza wenda nka nyuma y'ukwezi n'ibikuzuza to dropping ikindi kintu cyo gushyira cyane asante sana murakoze sana